Niki ariko agakobwa noneho wari wagiye ngo. No ubwira. Bwira. Uziko mwena tutajyanye ka gafuka. Uziko afite agafuka nyine agahetse. Oya wimbeshya. Wimbeshya n'ubundi cyaso tuvanye aha ngaha. Bya bishyimbo arabitwaye reka mbere. Ni ukuri. Ayo mana we. Ariko mana yanjye ubu kuko ndabigenza nene zibarwa nzerekeza he koko mana yanjye. Mbonye agafite hano ngaha ku rutugu. Ariko iki kigabo nzakigenza ubu natwa dushimbo noneho nari ncungiye ngo nzatera hano hepfo nuko yaratujyanye umwuka byarama. Wowe kuki utahise umwe uvuze induru wenda ngo bamufate tujye kutuzana. Ubonye ari kwerekera he? Ari kuzamuka ruguru iriya kwa Karoli. Komanda ndabigeza akagira mubi. We. Ariko vumire. Ibintu ntekereje nibyo by'ukuri. Nyamara dushakira ahantu duhungira uno mugabo. Jamari hera. Ni wowe. Man, byihorere nawe se. Ngewe ntago kuryama sisinzira. Byihorere ngewe. Ndumva ijwi nkikanga nkagira ngo ni abapolisi baje kundeba. Man, ariko uriya mujama twaramukomye. Twaramukomye, twaramwishe. Twaramukomye ahubwo twaramwishe. Man, ngewe wabonye yarigeze abyuka. Ngewe ndafite ubwoba man. Siko ndi kugira ngo polisi iraje man. Ndikumva umuntu akomanze mu rugo nkahita ngira ngo ni polisi. Ubu ngubu nta mahoro mfite habe na mba. Umutima ndikumva wagira ngo ni nk'ikintu kirimo cyangwa kinkubita. Ariko nta birenze man. None se twebwe ibintu yadukoreye si bya mfura mbi man. Turebye nabi yazatwicira. Ubundi narabikubwiye. Ngaho umugabo dusize turushwanye turwanye. None umugabo ageze nafata udushyimbo nari kuzatera hano mu isurugo tujyana twirukankane koko mu by'ukuri. Umugabo aranze arananiye n'ukuri kw'Imana. Njye ntabwo ibi ngibi nabivamo. Ubundi twigendere. Gerageza ufate utu tuntu duhambire tugere twemeze tujye kuruhira iwacu Nyamagabe n'ubundi ntabwo nabivamo. Reka reka reka. Shwi. Buri munsi ndirirwa ndira, buri munsi ndirirwa ndira. Uyu mwana wese kandi noneho nzamubandwa mwerekeza. Ngambyaye uwa mbere ni kinyendaro. Mbyaye ngiye no kubyara n'uwa kabiri. Cya kigabo cy'igitindi gasana ariko ma. Wenda nikica akagira mu biko barabikoze sinabyumva. Ariko mana ninde wandogeye mugabo koko? Ko namushatse yitonda. Nkamushaka mbona nafite amafaranga. None ubasigara ingegera mu ngegera. Nta ko mbona twadukariso twangiye yatujyanye. Ariko noneho nawe urabeshya wa mukobwa we. Amakariso yawe yabayajyana nawe se araguterese kandi. Yajyanye hehe? Ntabwo ndi kuyabona. Ntawe none uzanye muri by'amakariso. Uzagenda nawe ushaka izindi naho bigeze noneho. Natwe tugomba kumwishyura. Byihorera ntago ari itungo wishe mwana. Ntago ari itungo ni umuntu. Napana ibyo man. None se ugomba kugira ubwoba man. Twari kumwihorera se wacika igihugu se. Njye ndumva ngiye gutoroka. Nta gucika igihugu nabyo bijemo se. Bitazamo se urumva kira n'icyaha twakoze dushobora gufungirwa burundu. Wowe wabifashe nk'ibintu byoroshye. Vumilia. Vumilia. Iki kiwe ntabwo kiri kumva ra. Ntugire ngo nawe ntabwo nahindutse. Ugomba kujya wumvira nyoko. Uri kunyumva neza? Ndi gupakira imyenda. Iyo myenda yirekera aho ngaho. Yirekera aho ngaho nimba ari umuruho ngiye narawakiriye n'ubundi. Nakubyariye mu rugo none mpite n'uyu nguyu nindangiza nongere nsubire iwacu kugira ntese. Reka nze mpangane n'uyu mugabo sha. Anywa rimwe nanjye mwabiri aho nahereje. Muri ubuzi nta soni. Ubu ngiye kujya nzamuka haruguru kwa Domiyane nanjye ngiye kunywa rimwe sha. Hanyuma nze manuka nze mpangane n'uyu mugabo wananiye wigize igihomora nta soni. Akubita nanjye mukubita dore igihe yampereye. Cyaza cyasinze kikamena inzoga nta soni nko nasangiye nacyo. Nta soni. Mu buri ntago tukiryama. Sinkimupfumbata sinkimubona. Uri kumva? Buraryarageza mu gitondo atarataha nta soni hataye agataha antesha umutwe inzugi azihondagura. Aho bigeze nanjye ndaje mpangane nawe mpangane nawe ntago ibi ngibi nabyumva ntago nabyemera. Cyo kwica umuntu ni burundu. Kandi koko bahita bagukatira burundu. Ahubwo se wari umuca muri izi nzira wanshakaga se? Njye nari ndyamye. Nyine none se subizi ko nyine ari we twakoranye icyaha nyine buriya iyo turi kumwe turuka tukaganira. Genda inzira zawe nanjye nsubire hariya mu rugo ndahava iyo kesi yarangiye va mu nzu atagira n'utubona man. Njye ntago nkiri gukunda kujya mu rugo man. Sinkiri gukunda kujya mu rugo kuko ndi kwikanga baba. Wowe none se urajya he? Jya mu rugo. Njye ahubwo man njye ngiye gucika wa mugana. Ngiye gucika njye. Mu rugo ntari bumfase ntihongere kuza kundeba udatuma nsohoka bakambona. Okay sawa nari nyine ubwo ngubwo ariko no gushaka ukuntu tubigenza kabisa. Genda nari bimana. Pasiteri isukanye njye mu nzu. Sohoka aho ngaho nawe. Kirira aho ngaho ako gasuka. Asona. Nze mpangane nawe. Yingegera dore igihe yanampereje. Kandi igihe nahereye n'ubundi. Icyana cye nacyo kiba kiri kumpesha umutwe. Akira nino suka. Impamvu naguhamagaye aha ngaha subiza ko mu rugo ari ibisazi. Sha noneho ntabwo uzi ibyabaye na nimugoroba baraye barwanye. Mama na papa wawe bongeye bararwana se? Yihorere. Bariya bazi ibyo mu rugo, niyo mpamvu iyo turi kumwe mba numva nduhutse. Noneho nawe muri utu twatsi wanzanyemo ndi kumva ari byiza. Nyine urumva bitewe n'ibibazo ufite nyine uba ugomba kuba uri ahantu hatuje kugira ngo uruhuke mu mutwe. Ese wazanyijyana i Kigali ko n'ubundi mbona ntabwo ari ibibazo. Sinakubwira ati nushaka kujyayo nyine uzambwire. Ni ukuri ndabishaka pe. Nanjye nyine muri iyi minsi ni uko hari utuntu nari ndi gufasha nyine umukecuru. Muri iyi minsi ndabona nyine biri kugana ku musozo. Wazaza tukajyana ntari nyine nka kurangira akazi nyine hari abashuti banjye mba nzi bashaka abakozi. Mwajya gukora akazi kameze gute? Bose bashobora kameze gute umugabo? Ariko nahita nsirimuka nyine tu. Nahita nsirimuka. Ntiwasirimuka. Nanjye nkajya nisiga bya birangi byo ku nzara. Reka turebe ku nzara. Izi wajya usiga ndabona ufite n'inzara nziza. Ndetse uba wumva nyine wakora akazi kameze gute? Niyo kaba ko guhinga nagakora. Oya Kigali ntabwo wahinga. Ntabwo bajya bahinga. Wapi. Aha. Nazaza mbaragirira ihene n'ubundi. Oya. Kigali sigira ngo ibintu by'amahene bibayo. Nta bibayo wenda ushobora nko gukora wenda akazi gakunda kubonekayo. Nese ubundi warize? Nakabikiye mu wa kabiri primaire. Biragoye ariko nyine ushobora nko kubona nk'akazi ko gukora ahantu mu rugo rw'abakire bakajya baguhemba nk'ibihumbi nka 50 ku kwezi. Urumva ko yaba ari menshi. Se yagira ikintu agufasha se? Yakigira pe. Wenda ukajya uza ukanafasha iwanyu nyine. Wenda mama wawe nawe yazahinduka kuko ariko nari nibagiwe no kukubwira. Mu minsi yashize nyine ni nayo mpamvu wari umaze iminsi utambona nyine nari maze iminsi ndi no kwa muganga. Ba bahungu nyine bagerageje kugufata ku ngufu twarahuye nyine abantu barankubita benda kunyica. Ndabizi ngewe uri kuzira ariko nyine ihangane. Ngo ntabwo uzi ikintu gitangaje. Ibaze ko nyine mama wawe uzi n'amahane ye niwe muntu wanabaye nyine wantoraguye ahantu bari bankubitiye meze nabi nyine yarambwiye ngo yarampungije nyine ngo naye nabuze n'umwuka. Yesu Imana ishimwe rwose ubwo mama yagize uwo mutima. Ibaze aha ndumwe ahubwo uzika arwana na papa ahubwo akanyisubirana akaba ari njye yakubita. Mama wawe nyine na dufitanye ikibazo. Nanjye ntabwo nari nzi ko nyine agira umutima mwiza kuriya gusa nyine nshaka no kuzaza iwanyu nyine nkamushimira. Uzaza nta kibazo. Ikibazo nuko nshobora kuzagera nyine nakanyisubirana ugasanga nyine. Kandi warakoze kuri ya mafaranga wampaye. Ajya ariya se ariya nta kirimo ubwo byiza biri imbere. Bari kanitahire. Abantu ngaho genda nyine ugereyo mama wawe nyine ataza kukumerera nabi. Bye. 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 Witeho. Nawe. N'umukobwa byanze bikunze ndi kumva ndi kugenda ndushaho kumwiyumvamo. Udushyimbo natugurishe. Shamba reka nkubwize ukuri inge bavuze kabisa. Bakurata bakurata seroro doro cyagera. Papa nawe uhari. Virginie. Bimeze bite? Noneho nyoko yagiye he? Twari we rero. Yagiye hararuguru. Hararuguru. Ubu ntabwo yagiye mu bagabo none. Oya. Eh? Ariko ubu we ruwamaye gajyo kuburu ujya mu bagabo. Eh? Oya. Ubu ntabwo bajyabo. Ngese ntabwo njya mbajyamo. Ariko sha umva reka kubwiza ukuri. Sha umva uri icyara cyiza kabisa. Ariko umva nkubaza. Ubundi buriya urumva ajya yagiye. Mama yagiye hararuguru. Urabizi neza ko yagiye? Yagize gutya aragira. Yari afite iki? Yari afite iki? Yari afite ka gasuka kiwe konyine. Gasuka? Ubwo ashobora kuba hari uwo yagiye guhiruza ibibyizi ababeye. None se ko nshaka kugira ujya kugira nyine tuka Unyokorega niba adahari ugomba kunsasira. None yasize agusasira. Uye ugomba ari n'ubukecuru. Reka arashaje. Turumvikana ugomba kunsasira. Sibyo? Reka nkubwize ukuri. Reka nkubwire. Jebuzehe urumva? Umva ndagabura pe umeze neza. Papa mama aragusasira. Oya ari wowe. Nge nsanzwe ngusasira. Oya ari jyoko niba adahari. Sibyo? Ugomba kubikora. Njyewe ngamano adashashe kandi uhari. Papa nukuri mama aragusasira. Akuru nge ndago ari bubyumva reza. Nyuko niba adahari urumva? Ugomba kubikora bigutwaye iki? Mama aragusasira. Oya ntago mbyumva kandi hari ikintu buriya wowe ugomba kumenya sibyo? Buriya hano ngiye mbafite nk'abagore babiri nge ntago ndi so. Turumvikana ugomba kubumenya. Ariko ngiye ngufata nka papa. Ibyo byo kumbwira ngewe nigeze mama wereka nkubwize ukuri singiye no kukubishya. Ndagera nkigira mu bandi giye bucya igikecuru reka. Ngewe mwene muzehe ndakurahiye. Urumva? Yakubwiye ko ngewe nigeze mbyarana nawe. Niko yakubwiye. Wumva ukuntu gahunda zimeze. Turumvikana. Urumva? Nge ntago ngomba kuburara cyangwa se reka kandi uhari. Turabyumvikana. Turimo turumvikana. Tugenda ahubwo gira vuba. Tugende gira vuba narafata igiti. Tugende ninde uri bwagutabare ko adahari. Gira vuba ahubwo. Mbabarira. Tugende. Gira vuba. Mbabarira papa. Mbabarira papa. Mbabarira. Tugende sha.